funny man, no. Pastor P, respect man. Harumu no muhura kakurutira bandi akaguhumanya kagutega matwi yaguhuru kundo ikagumutuzo yamara kugenda ugasigara ubabaye. Hari umuntu muhuza bikaba nk'ubufindo byaba amahire mukibanira. Hari uwo mubana kakubera imfura wajya gusaza kagusubiza ibusore. Ubuko nguko niko waje mu buzima bwanjye nyifatire n'imicura bindura. Wahaye agaciro amaranga mutima yanjye nibibarika ibyo nkukundira. Wose ukongeje urukundo maze nshira inyota ibyo ndabigukundira. Wameneye ibanga wari warahisha abandi ibyo ndabigukundira. Giyireta yamye urukundo ibyo ndabigukundira. Wameneye ibanga abandi batazi ibyo ndabigukundira. Imigambi gusa duhuza uko imitima itera uwanjye mu wawe teranikirize. Niduhuza amabanga gusa nubwo dufitanye menshi usobanuye amahirwe mu buzima bw'umuntu. Umunsi umwe naricaye fata icyemezo njya gushaka urubavu nabuze no kumusaba kunyuzuza urabyemera none unduzuye. Uko nguko niko waje mu buzima bwanjye nyifatire n'imicura bindura. Wahaye agaciro amaranga mutima yanjye nibibarika ibyo nkukundira. Wose ukongeje urukundo maze nshira inyota ndabigukundira. Wameneye ibanga wari warahisha abandi ibyo ndabigukundira. Giyireta yamye urukundo